Ikaze nanone kuri Historia JPN. Nkuko hari ababinsabye kandi mwese mukaba muzi ko kuri Historia JPN tubakunda kandi tububaha, tugiye kubagezaho video ngufi ibaha amateka atangaje yabaye imvano y'umugani cyangwa se imvugo ngo yariye karungu, ndetse n'inkomoko y'izina Mburabuturo, agasozi kari hariya Igikondo hakurya ya Rugunga hafi yaho bita kuri Sejem. Uyu mugani baca bagira ngo yariye karungu bawuciye babonye umuntu warubiye warakaye, nibwo bavuga ngo ni mu mubise dore yariye karungu. Wakomotse kuri Karungu n'umugore we Nyirakamagaza bari batuye Mburabuturo ya Gikondo, ariko Karungu we yari yaraturutse mu Rwampara rwa Biryogo i Kigali ahasaga mu mwaka w'700. Kurya karungu cyangwa se ngo yariye karungu ni umugani cyangwa imvugo yakomotse ku Banyakigali bari batuye ku Gasharu ka Gikondo, ari naho bise Imburabuturo. Inkomoko ya byombi ikaba abagabo babiri b'ibisambo, Karungu na Serugarukiramfizi. Uwo Karungu yari atuye mu Rwampara rwa Kigali, akaba umushumba Rwoma wahugiye mu nka gusa. Yabayeho mu gihe cya Mushoranyambo, ari we bitaga Serugarukiramfizi, wa wundi uvugwaho kuba yari afite ubusambo bw'agahebuzo. Kubera iyo ngeso y'ubusambo, Serugarukiramfizi yamaze kunaniranwa n'abo mu Buganza aho yabanje kuba mbere, arahimukaza gutura mu Bwanacyambwe ahitwaga ku Gasharu, niho yise Imburabuturo. Amaze kuhatura, umugore we abura amavuta yo kurunga yajya no kuyaguza mu baturanyi be bakanga kuyamuguriza. Serugarukiramfizi kubera no kubura ibirunge kandi yarabikundaga, yumvise ibyo bakorera umugore we, ati no sinturo ni Imburabuturo. Izina rifata ubwo. Babaho biratinda, bukeye Serugarukiramfizi arapfa, apfa azize ubusambo bwe. Ntibatubwira niba yaraguye ivutu agapfa cyangwa se hari ukundi byagenze. Apfa yapfuye asize umugore we Nyirakamugore n'umukobwa we Nyirabishangari n'umushumba wabo Rwajakararo. Serugarukiramfizi yapfuye ari umutunzi wavugwaga cyane, ariko muri ubwo butunzi bwe ntagira abagaragu kubera ubusambo. Nicyo cyatumye apfa asize umushumba umwe gusa waragiraga amashyo y'inka atagira ingano. Nuko haciyeho iminsi wa mushumba Rwajakararo nawe arapfa. Nyirakamugore n'umukobwa we Nyirabishangari basigara muri izo nka bonyine, bakaba ari bo bakuranwa kuziragira. Umwe yaba yaragiye nka none undi agasigara ku rugo, babikora basimburana batyo, ariko bikabagora. Muri icyo gihe ariko mu Rwampara hakaba umugabo Karungu. Bukeye bamubwira ko muka Serugarukiramfizi ashaka umushumba umuragirira inka. Arahaguruka ajya gukeza Nyirakamugore Imburabuturo, amusaba amata y'ubushumba, dore ko yari umushumba Rwoma. Nyirakamugore abyumvise arishima kuko abonye inshungu yo kumugabanyiriza umuroho. Karungu amaze kubona ubuhake asubira mu Rwampara kuzana umugore we Nyiraneza, yasingizaga umukobwa w'ineza isa n'umuyange, kikaba igisingizo kirata ingeso nziza yagiraga. Gusa rero akayafi ngo bakaranze mu mavuta igasimbuka ihunga ikagwa mu makara. Muka Serugarukiramfizi ntaho yaravuye nta naho yaragiye, cyangwa se yarahungiye ubwayi mu Kigunda. Kubera ko Karungu yari yikururiye, nawe ngo yari igisambo ruharwa gitambutse kure Serugarukiramfizi utararushwaga. Nuko Karungu yimuka mu Rwampara n'umugore we, basanga Nyirakamugore Imburabuturo, ahita abaha inka 10 z'imbyeyi z'intizo. Karungu amaze kuzishyikira aha Nyiraneza itegeko, atujye unywa amacunda gusa, naho ikivuguto n'inshyushyu bibi byanjye. Nyiraneza yemera ubusambo bw'umugabo we, anywa amacunda, ikivuguto n'inshyushyu akabiharira Karungu. Bukeye Karungu yongera kumubwira ati dore tumaze kubona amavuta, nayo ntukayakoreho n'ayanjye. Nyiraneza arabyemera ariko agononwa. Bukeye agenderera abandi bakobwa b'Imburabuturo, arabaganyira abatekerereza urupfu yapfuye. Abandi baramuseka, ndetse bamwe bamwemeza ko azajya arunga bagasangira. Nuko Nyamugore arita mu gutwi arataha. Nimugoroba Karungu acyura inka, arazinikiza arazikama, zihumuje ajya mu nzu. Umugore we aramugaburira, amuhereza indosho, nawe yenda indi barasangira. Karungu aramureba ntiyamubuza, ariko arya ajiginywa ku mutima ati nzaguharika. Bukeye Karungu ntiyazuyaza, ajya kurambagiza umugore ku Kacyiru. Ahasanga umugore w'ikirongore witwaga Nyirakamagaza, aramusaba aramuhabwa, aratebutsa baramushyingira. Nyirakamagaza ageze kwa Karungu amugabanya inka na Nyiraneza, nawe amutegeka ko atagomba kurya ku birungi. Bukeye abantu b'Imburabuturo bamaze kubimenya, bati iyo si umushumba wa Nyirakamugore, ubanza ari wa mugabo we Serugarukiramfizi wazutse. Nyirakamagaza nawe yemera itegeko,
ariko akajya birya rwihishwa. Bukeye Karungu arabimenya, ahimba amayeri yandi, abwira Nyirakamagaza ati kuva ubu nzajya ndya ibirunge bikonje nibyo bingwa neza. Guhera ubwo umugore yamara kurunga agasanga umugabo mu nka akamusigariraho ngo ashokere. Nyamara Karungu mu mwanya wo kujya gushokera inka agaca ruhinga nyuma akajya kwiba bya birunge akabirya. Umugore yatahukaga kubitwa n'inkuba akaberwa uwamwibye akumirwa. Karungu yacyura akabura ibirunge akamutonganya akanarakara akamuraza ku nkeke. Nuko biba akamenyero. Nyirakamagaza amaze gushoberwa atangira kugenzura ngo azafate umwiba. Umunsi umwe bigeze mu mashoka y'inka atuma umwana ku mugabo we bamuhuruje ko barwaye, ariko yaramushukaga nta gatego yaramuteze. Umwana amaze kubibwira se, Karungu ashyira nzira ajya kurya ibirunge by'akamenyero asanganywe. Ageze imuhira asanga umugore yamwihishe, asumira urwabya rw'ibirunge akoramo araroha. Nyirakamagaza bayamuteye imboni, aramubaza ati ubwo uragira ibiki Karu? Ibyo ni ibiki ukora? Karungu aramwara, aterura rwa rweso rwarimo ibirunge arucinya umugore bimusandaraho. Nyirakamagaza ararakara arabishararubira, afata Karungu aramusumira, amushinga amenyo ku mazuru, arashingishira, arashikura, aracira, amusiga na bya birunge. Induru arayidehera. Rubanda barahurura basanga Karungu yacitse amazuru avirirana n'ibirunge byamuhindanije. Inkwenene bayivaho bariyamirira bati Nyirakamagaza yariye Karungu yamuciye amazuru amujijije ibirunge yamwibye. Ngiyi inkomoko y'umugani cyangwa se imvugo ngo yariye Karungu. Kurya Karungu ni ukurakara bikabije cyane, bimwe byo kurubira, mbese ni ukurakara umujinya w'umuranduranzuzi. Nababwiraga inkomoko y'umugani simbatumye kurya Karungu.